Natangiye kumukunda taraba numuhanzi ngamenyekane. Urukuna na Juno ni ndawenzo. Mubwiza yabamenze kwako ndi mwiza cyane. Ariko ku mafaranga namuhenze kwako nta imfite. Aba mbona ndi mwiza kandi nabantu barabimbwira ko ndi mwiza. Kandi nanye mamuno usa nk'aba miss ukuntu. Ya nshaka kuba umugore we. Yego. Buranje ngira ubwoba iyo mubonye muri video ari kumwe n'abakobwa bambaye ubusa. Kandi uwo yajya gukoresha sundi wo. Ahubwo byaba na byiza ari njye akoresha. Impamvu rero bizashoboka nuko Aloise atandusha ubwiza. Yanagandusha ubwiza, nagandusha amaso meza, nagandusha amatayi meza, ya buri kimwe cyose ndakimurusha. Maze no mu rugo hasigaye banyita igitebo. Yego. Aha ndabizi ngiye ko naye nk'igisaho. Abo bavuga ngo ndi igitebo ntawamenye. Dekati njya mwumva ariko nago muzi njyewe namwumvisha ahubwo bambwira ngo yampostinze barambwiye ngo ni umustar ariko njyewe nago muzi Dekati ya Juno ndagira ngo rero umenye yuko nari kumva ijwi ryawe nago narasirwa n'izuba nari kumva ijwi ryawe nago nahumeka nari kumva ijwi ryawe nago naba ndi uyu nguyu uwo ndi sigaye ngenda nafunda isura isura nyine yanjye imeze nk'uko ubona nyine ukuntu isa none iba yahindutse umukara burundu ubu ngubu ntabwo byashoboka kubera ko ndishimye ineso kucyo ubikora nyine nyine ni ukugira ngo atagira umusoro mvugisha Okay, nangiye mbasuza abakunzi ba Big Town TV njye banyita Stream Jesus. Reka mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri hose. Murabona imbere yanjye, imbere ya kamera ndi kumwe n'icyuki, ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane kabisa, no umukobwa wihebeye uwo bita Juno. Yitwa Juno Kizigenza. Wakwita nde wowe? Yanjye nitwa Joyeuse. Ariko ahantu henshi banzi bakunda kumpamagara Juno. Akunda kukuhamagara Juno? Yes. Nese ubona ukwiriye kwitwa Juno? Ntawe bitabera kuryitwa. Ariko usibye ko njye nyine ari njyewe ribereye cyane. Niwe ribereye cyane kurusha nde? Kurusha abandi bose. Kurusha na nyiraryo? Oya. Izina rya Juno wumva nyine ngo ari ryawe uri gushaka kuritwara nyiraryo noneho? Ya ntago narimutwara gusa twembi tugomba kuyitwa kugira ngo ngire n'icyubahiro nk'icyo afite. Urumva ushaka icyubahiro nk'icya Juno? Nyine tukaba nyine abantu nyine barenze bihariye tu. Bihariye. Ase Joye, ubundi watangiye gukunda Juno ryari? Ya natangiye kumukunda kera cyane. Natangiye kumukunda taraba n'umuhanzi ngamenyekane kuri. None Juno muzi ataraba umuhanzi? Ya nago muzi ariko nyine mu mutima wanjye byari birimo ko nzabona umusore nk'uriya nkamukunda cyane. Noneho habereye umuhanzi aririmba neza cyane noneho byatumye mukunda kurusha. Nese nyuma yo kumva umukunze? Nyuma yo kumva umukunze sibyo? Ubu ngubu ukaba wumva koko uri mu rukundo na Juno cyangwa se ukunda Juno Kizigenza? Basi waba waragerageje kuba wamuvugisha cyangwa ukabona uburyo wamuvugishamo? Ya ntago nigeze mbona uburyo namuvugishamo kuko nta nimero yiwe mfite. Kera nigeze gutunga simate ndamwandikira kuri Fibi ntiyansubiza. Gusa nyine ntago nzi nimba yarabibonye cyangwa atarabibonye. Gusa nyine ntago yigeze ansubiza. Hashize imyaka ingahe umwandikiye? Hashize imyaka 2 namwandikiye, mfite imyaka 16. Ubu ngubu ufite ingahe? Mfite 18. 18 ubu ngubu. Uzi imyaka ufite? Iyo myaka ufite ntago uba wemerewe kuba wakundana n'umuntu. Ubundi wemerewe byibuze kujya mu rukundo ufite imyaka 21. Maze naranayigira iyo myaka nari ndi mu rukundo. Wakundanaga nande? Oya niwe nakundaga n'ahundi nakundaga. Nk'uko nabibabwiye rero namukunze kera ntaramubona ntaranabona izo indirimbo ze ntaranamubona kuri televiziyo. Ntaranabona kuri televiziyo. Yego. Ubwo ngo muri kano kanya ukaba wumva Juno ariwe muntu wawe kabisa wakunda? Ya niwe muntu wanjye. Nuko nguko bimeze tu. Niko bimeze? Yego. Okay, noneho Joyeuse muri kano kanya rero nk'umuntu nigeze kubona video ari gutanga ni miliyoni zingari ari gutanga ku muntu ugohereza nimero ze? Ya nayo ndi gutanga miliyoni 10. Nababwiye ko nabagura akantu gahwanye na miliyoni 10 ako njyewe. Nese ako kantu wakamaye nkazigu? Ako kantu wakamaye nari nzi ko nzigurisha nka gatanga ubusa noneho nabona uwangura. Kubera iki utabona uwo kugura?
Eh wabona mahubwo mugiye kundangira umukiriya wangura. Ndangire hanyuma Nese ngo ni ugurisha junaza yakikwemeye. Eh guko yanyemera nose sinzaba nabonye nambaye tukavugana. Abantu se ba inshuti za zibivuga hiki kuba ukunda Juno. Ya inshuti zanje nyine hari imizi mukunda nyine nazo zikazi gafuwa nyine kuko mukunda bakamvugaho nyine ibintu byinshi bitandukanye ako kugira ngo nyine ugere ku cyushaka nyine uri hangano gatuzo. None se nkiwonye Juno na ukire ubona muberanye basi. Sugo nabivuga gutera. Ubona rwa na Juno arinda mwiza rata. Ya nyine ni ngewe mwiza. Eh mukundanye se burane nda wabuhenzo ndi. Urahari iyo abantu bakundana ajya aho ngo iriya ngo yaramenze ngo iki nango iki urukundana na Juno ninda wenzu ndi mu bijyanye n'iki mu bwiza mu bwiza byose mu bwiza bas tuva ujye mu bwiza mu bwiza yaba menze kubako ndi mwiza cyane eh mu bwiza yaba menze ariko ku mafaranga namuhenze kubako nta mfite afite amafaranga menshi eh afite amafaranga menshi n'ese ugendera kukivuga ko umugeza ubona uri mwiza cyane ya mba mbona ndi mwiza kandi n'abantu barabimbwira ko ndi mwiza kandi nanye mu muntu usa nk'aba minsi ukuntu ya ndi mwiza cyane pe ndi mwiza n'ukuri ariko ikibazo ni ukutirye kwiga subwo byabura nago byabura ako nanone kwiga nago bibari byiza cyane nago bibari byiza pe nga basiterekera amaso Jonari kukora kuri kamera terekera amaso hoya na muterekera turebana no murebana eso singu ari kukora kuri kamera gira nka kantu mwereka ko muri kumwe ariko na icyo namwereka se namwe ku mutima wanje ko umukunda cyane cyane ari umutima wose uramwereka gute na ukozo nyine yabibonye ah ntabwo yabibonye ha ngagira kamugenga I love you Juno Juno I love you so much ndagukunda cyane na kintu wifuza kuri Juno Sebastian ya kintu mwifuzaho nyine ko yamfasha nyine nkuko mubizi ko nyine ari umuhanzi ari numukire namwifuzaho ko yamfasha ya nanjye nka umukire nkawe ka umukire nkawe nabwo ari n'urukundo none mwifuza arashaka kuba umukire nkawe ya buri abantu bakundana barafashanya urashaka kuba umugore muri make mukazamufatanya imishinga imwe n'imwe ya nshaka kuba umugore we yego nibyo nshaka ubuse umukundi y'amafaranga kuko ubanje kuvuga ngo ni umukire wow ntago umukundi y'amafaranga kuko buriya nyimutekereza bwa mbere ntago nari muzima akwambaye akadeshire keza ya murakoze cyane akadeshire keza nako natiye nako atenagara kawe yego nako nize ngo nakagift ka Juno oya nako natiye byango nibura Juno mbone neza yanga kubona neza none se Joye usanzwe utuye iwacu aho mvuka aho uvuka ya iwacu ni Karongi ariko nyine ni mu Rwanda ndi umunyarwanda none se ubwo ubwa mbere wambara deshire ni hashize nk'imyaka ingahe utangiye kwambara imyenda icitse ko mbona ibyo bintu ntabwo ari byo bakoga b'i Rwanda aho utatangiye kwigira umusireyi oya ntabwo ndi sireyi utangiye kwigira umusireyi urabona Juno azakwemera ibintu utangiye kwambara ibintu icitse ese ubwo se ntabwo muri amubona byambaye ese ubundi Juno yakwemera wenda utazi no gusirenga ngo ufate na gasnapu umuntu mukunda ukwari mukunda ukwari buranda ngira ubwoba iyo mubone muri video ari kumwe n'abakobwa bambaye ubusa bambaye ubusa inkano uwo yajya gukoresha sundi wowe ahubwo byaba na byiza ari njya gukoresha ubusa wakemera kwambara ukuriya ya nyine buriya na buriya kubera ko muri inyuma igihe cyose mu bintu byose mujye inyuma nyine mukunda cyane nabyemera byose wabyemera byagukoresha yego nabyemera ariko reka nkubaze nk'ikibazo kimwe wenda tuvuge wenda Juno kizigenza muri kano kanya we afashe umwe ukajya kubona ukabona ko uriraguhamagaye ugasanga ni Juno kizigenza ukwihamagari wabyifata muti yewe navuga ko nabyifatamo gute umva nakishima nkagenda nkajya hejuru ku rusenge nkabyinirayo ku rusenge ya njye nyine naguhamagaye gusa ahubwo
byonyine namamagaye ahubwo nahita mfata nka mikoro nkagenda nkajya nko mu rusengero nkajya guhimbaza Imana ndetse nkavuga n'ijambo ry'Imana yankayishimira kubera ko ibi ngibi muri make n'Imana ndabisaba none sungo Imana isaba kuba wahamagarwa na Juno cyangwa kuba wahura na Juno ya nisaba kuba nahurwa nahura na Juno ndetse Juno nyina akaba yanamfasha mu byo nshaka none se Joye ura kujya ngo munakundane nawe bisaba iki wenda kuba kugira ngo abe yakundana nanjye kujya ngo munakundane nawe ya ikintu bisaba rero kuba wakundana nanjye bisaba kuba ukunda Imana uri ukunda Imana nanjye ubunkunda ndumva ari cyo ngicyo bisaba yego nyese nkungu wo gujuno koko uri gukunda uri gushaka ko mukundana nimba atagukunda nka nakonera umusore mwiza wakwikundira ubwo se ubwo nuwe umusore mwiza waruta Juno na wamuruta wapi na wamuruta Juno arabaruta bose mu bwiza ijwi ryiza mu bintu byose mbese ariko rwose nawe none se Joye muri kano kanya rero reka dukomeze ikiganiro cyacu sibyo ariko nanone ndabizi ko Juno umukunda sibyo ariko abandi bantu akwikiye kino kiganiro nago babizi ko umukunda ya rero ndagira ngo bantu nese Juno arabizi ko umukunda ya Juno ntagabizi ngabimubwire mu buryo runaka ushobora kumuririmbira akaririmbo nabonye izi no kubyina ubundi hari indirimbo ya Juno rero wabyina buriya reka nkubwire buriya nubwo mukunda ari umuhanzi ntabwo nzi kuririmba nta nubwo nzi kubyina ubwo rero kumvuga ko basi muririmbira akaririmbo akamwegerageza ese ukuririmba mwamungerageje basi reka mbe nyine nk'umuntu uri kuvuga ibizigo aya nabyo bizi nta kibazo ndabyemeye ese ko ufite isoni uhuye na Juno wamugira isoni ngana byemeye ngavuga muvugira agasigo mutura akantu kamwe Juno kizigenza wawe rwose ya Juno ndagira ngo rero umenye yuko nari kumva ijwi ryawe ntago narasirwa n'izuba nari kumva ijwi ryawe ntago nahumeka nari kumva ijwi ryawe ntago naba ndi uyu nguyu uwo ndi rero ndagira ngo ukomeze uririmba mfashe nyine ukomeze uririmba utuntu tumfasha ya ndagukunda cyane yego nga basi muririmbira akarimbo kangu ngiye ikintu kinyemeza ko umukunda no kuri buririmba Ega ni nige mwakorana collabo nese ko mubanye urumva je nago ukunda utazi kuririmba Muririmbire mutwe se nk'amajambo nk'abiri Oya muririmbire nyina kantu nyine kare mu kwa ku mutwa tukuzi kuno mu kwa gazi kuririmba Oya na nuko nabivuga Nta kibazo ngagerageze Ngerageze So ndi mwahetse nkaye mutura nkareka kuririmba Oya yiririmbe ugakirimba gakye ndirimbe gati sindaririmbiye ko afite indirimbo nziza kandi nyinshi nimbi Imana izi urwo wankunze ntago ngako pe ntago ngako nahindi wamutura namutura iyindi ubundi ari we wese uramuzi ya ari ndamuzi arawezi ende arawezi ndamuzi arawezi uramuzi ndamuzi Kuki se muvuga ko ahita utereka amaso arabeze noneho umuzi muzi yonyine akakundana na Juno ako nyine ariko banze ukwemo n'ingofero abantu bakure banze ukwemo n'ingofero bakurebe banze tubanze utubwire kuri arowezi wawe rwose arowezi uko akundana na Juno ya nawe urifashe uti ngiye gukundana na Juno yego byo n'urumva bizashoboka bite rero impamvu rero bizashoboka nuko arowezi atandusha ubwiza ya nagandusha ubwiza nagandusha amaso meza nagandusha amatayi meza ya buri kimwe cyose ndakimurusha buri kimwe cyose urakimurusha ya urishobora se ko bimurusha aya ndabimurusha ahubwo se mwebwe burani gusa rero wezi ko afite inyinyura ayifite Ese na sekreto itwereka rwose. Ariko azikuririmba yo nabyo se. Ndabizi. Kandi atubwiye ko utabizi. Naririmba mo gato. Nzakurwanira mara. Kutaririmba se.
Nzakurwanira malava. Cyabatose n'imitsiyo. Aya nago bose bazere umuntu yo kuruga. Aho rwangana na rewe zere uburyo ririmbamo. Ya buriya rero yukunze umuntu. Aya, aya wo ngo yamugo twaye ngare katurebe. Wamaze kumbwira ngo wambwi ibintu umbwira ibintu bitatu rusha rero weze kwanza. Ibintu bitatu murusha. Eh, wabanje kumbwira ngo murusha amaso meza, ngo murusha taye, ngo murusha n'iki kindi harya. Murusha n'umutima mwiza. N'umutima mwiza. Ubizo tse umutima urawuzi. Ubanze twereke impamvu uvuga ngo ufite amaso meza. Ni kiki bigaragaza ko ufite amaso meza? Subwo mwebwe nimwe yabona koko. Yatwereka turebe. Ukimba na itubona ko mfite amaso meza. Kuko amaso yanjye ni meza cyane. Ngayatereke turebe niho biza. Yaterekeze. Ah. Aza kwiturebeza. Se amaso yanjye ni meza nani mpamvu yo kugomeza nyaterekera abantu batari juno. Ayo batuge ko nafite taya nziza ngatwereka turebe taya uvuga ngo taya yanjye nayo irigaragaza ukimbona nyine uyituyibona neka turebe agaruka turebe yo taya nahagurutse abona aga rwose ntago juno yakoramo ariko ikibazo uhagurutse uhita wica ko usajya uhaguruka n'abantu bakawukubona haguruka ariko tubanze turebe haguruka njye mwisabira akantu kamwe haguruka gato ngusaba akantu wahagurutse fresh kandi bajye bangira ngo uzi kubyina sibyo ajyanga ngo uzi kubyina anariye indirimbo y'umuhanzi ati pireka ndeye kiri hafi ahubwo mugiye kunjyama indirimbo mbyina indirimbo reka tuyireke indirimbo reka tuyireke ariko nigeze kubona aka video kawe uri kubyina sibyo ariko uko byagenda kose just twereka nk'akantu kamwe kagapanga umuntu kuko ari yari weze ikintu cyo kurimbaki kurushije twabibonye ngahangana nayo mu kubyina dore kamera ngiye kwicecekera hangana nawe none kukwemeza niwe mubyinnyi wa mbere ugiye kubyina n'andirimbo twagiye ubusa ahubwo mwakunyamo nk'akarimbo ka Juno nyine akaba ari kwanjye akarimbo ka Juno sareka tugashyiremo reka dushaka akarimbo dushyiremo urabona bamwita Joyeuse Kabisungu n'uragiye kwita twereka ikintu cy'ambere Ariel Ways yakurushije kuririmba aha akwamurushije inyanya nziza sibyo buri kimwe cyose nakimurushije none tugiye kubyina reka turebe campaign ino ndirimbo ko mana yandi muranangerageje kubyina sindi kubyina pe naho ndi kubyina derageza ubyina amasegonda make gusa nk'atatu yonyine agarado anga nago arereze nago ari buhikure arereze bamutwaye cyane ako byagenda kose nago ari buhikure kapisa uko bimeze kose kuko ku kintu kimbyini rurankombeze nese wize kubyina hehe ninda kwigisha kubyina nago nize kubyina ahubwo buriya wasanga ari impano indimo ni impano ikuri ya ufite impano y'ubwiza ukagira impano yo kubyina ukajya n'impano yo gukunda Juno ya ikirenzeho ngira n'impano yo kuba nakina filime cyangwa komedi yego hari filime yigeze ukina ya nayo nigeze nyina ko nyine muri ngewe ndayifite ngasa abantu bareba kino kiganiro bazagufashe none ubu batangiye gukina filime ya rero nyine mwabantu mwe nyine mukuri cyane kino kiganiro ndashakaga kubasaba nyine ngo mumfashe nzabona ubushobozi nyine nyine filime yanjye y'ubuzima naciyemo filime y'ubuzima nshaka kubereka nanjye nyine mukamenya nimu nimuzajye mumenya gutya nyine mba ndi guseka cyane mwese uretse ibyo ngibyo wenda uretse wenda bya filime ngatubwiye ikindi kintu mbwira abakunzi ba Big Town ikindi kintu wifuza ko bagufasha ya ibintu nawe se bamfasha
nyine nuko mfasha kuva mu buzima nyine bwo gukomeza nkora akazi ko mu rugo deko ntabyo nari nababwiye ko nkora akazi ko mu rugo nkora akazi ko mu rugo ariko nkuko mubiza akazi ko mu rugo karagorana cyane ya rero ikintu nabasobanu uko mwamfasha nkakavamo icyo mwamfasha cyose nazabashima kandi n'Imana azabamugisha myinshi ego ukora akazi ko mu rugo ya nkora akazi ko mu rugo ukanakunda Juno ya Juno bizahurira he ahubwo se niye bitahurira ngatubwira aho bihuriye wowe bihuriye se si mu rukundo bihuriye mu rukundo rwa na Juno none se okay uvuze ko wenda utubwiye uko ukora akazi ko mu rugo none reka dufata umwana none tuganiye kuri Joyeuse none sitwa Joyeuse yani twa Joyeuse Joyeuse watubwiye ko iwanyu ari kukibuye none Joyeuse wenda mu buzima busanzwe Joyeuse ni umuntu ushimishwa n'iki ni umuntu babazwa n'iki ya burangiyewe nshimishwa sunavuga kariye burangiye iteka muranishimye iyo ndi kumva indirimbo za Juno kababazwa n'iki babazwa n'umuntu umvuga ibintu nashaka kamvuga mvuga nyine umuntu uvuga ibigambo bye kandi bira bintu bijya bimbabaza nkajya kubona nk'umuntu ajara kurifasha akakwisa ariye niba bakwita igiki igitebo di ibyo bintu se sibikubabaza nago bimbabaza cyane ese ubona uri cyo niba bitakubabaza uri igitebo uriye nago ndi cyo gusa nyine umuntu akuvuze ikitari cyo ntago ugomba kubabara kandi umaje kuvuga ngo abazwa n'umuntu kuvuga ibintu udashaka ko akuvugaho none si ibyo ngibyo mbaye mbishaka ko babiri ushaka ko akuvuga uri igitebo ndi maze no mu rugo asigaye wabanyita igitebo yego wowe nase uteye nk'igitebo igitebo ariyo kiba giteye gute cyangwa uri igitebo cyangwa ni igisabo nuko wabyumvise na aha ndabizi ngiye ko naye nk'igisabo abo bavuga ngo ndi igitebo ntawamenye igitebo ni cyaki ndi bakuramo ibijumba imyumba y'amateke bagatoneramo ibishimbo amashaza soya ibigori igisabo ya igisabo nyine ni cyaki ndi burase se cyaki ndi bahereza umugeni agiye gushyingirwa uteye nk'igisabo ni nk'igisabo ahuko se jwe wazajye muri mesi ikibazo se ukareka kwirukanka inyuma ya Juno ukijya muri mesi ayo mahirwe ntago nayabona bitewe nyine nuko n'ubuzima nyine umuntu aba yaraciye yego ariko bibaye ngombwa wajyamo kwiyamamaza nyine bibaye ngombwa nyine nasubona buri iki muri mesi rero kugira ngo umuntu yiyamamaze muri mesi bareba ubwiza harya n'ubwenge beauty brain and catch bagenda ku bwiza bakagendera ku bwenge bakagenda no ku muco no ku muco sibyo ubwiza si ubufite urabufite niki kigaragaza ko ubufite uwambona niyo kandi unaseka neza useka neza ese niki kigaragaza ko useka neza kandi unasetsa ese ko umuntu akubwira ngo useka neza uhita urakara nseka neza nseka turebe ikibazo ni uko nari muri mudu kuki se niki cyakubabaje umuntu uri kuvuga kuri Juno uvuga kuri Juno babaye ngambwe ikintu cyakubabaje uyu munsi ya ntago nababaye nyine ni uko nyine buriya kugira ngo umunsi wawe ugende neza bisaba kwishimukana rakara kwishimukana rakara twari tuvuye ku bwiza umuco wose ufite se ya umuco ndabafite ikindi kintu ni ubwenge ubwenge ndakeka nabo ufite buhagije kuki uteka se ko udafite ubwenge buhagije impamvu ntabwo nize gusoma ntabwo nize kwandika ntabwo nize gusoma ntabwo nize kwandika icyo kintu reka cyita gituma twinjira mu mateka ya Joyeuse noneho tumenye Joyeuse wa nyawe ni muntu ki Joyeuse yakuriye he yize amashuri angahe njye nyine nk'uko nabibabwiye mvuka ikarongi ariko ntabwo nakunze kubana n'ababyeyi banjye nabaye kwa nyogokuru ubyara papa wanjye aza kwitaba Imana mpita nzi Kigali mfite imyaka 12 ya rero ntabwo nahise nangira akazi ko mu rugo nje mfite imyaka 12 hari aho nabanjije kuba kugira ngo nyine ako kazi nkige nyine naje gutangira akazi ko mu rugo ku myaka yanjye 16 ndagakora bamwe na bamwe baranyambura kugeza n'uyu munsi nuko nguko ndiho ingeje Joyeuse wa nyawe ngo maje gukora akazi ko mu rugo nk'ahantu hangahe
Ya navuga ko ari nk'ahantu nka hatatu. Ahantu nka hatatu. Eh. Eh. Nuko ngo watangiye akazi ko mu rugo ufite imyaka 16 ariko waje Kigali ufite imyaka 12. Yego. Uzi Kigali uje ufite imyaka 12 se bwa mbere waruje kubahe wabagaye. Ya n'umukobwa wacu nyine warunzanye nyaranzanye ahantu ngo nze nyine mabe bana nyine nzanye nyine nk'umuntu uje gukora akazi ko mu rugo banangije bitanu imyaka 12 yego banangije bitanu mageze nyine biranga nyine basanga nyine akazi kose ko mu rugo nago nkazi barambwiye ati rero ugiye gutuza urera abana hanyuma nyine nitubona wabimenye nibwo tuzatangira kuguhemba ngo siyo myaka 12 wenda wa ni imyaka umwana umuntu abakiri muto ataranarangiza ishuri ese wigeze ugira amahirwe yo gukandagira mu ishuri ya mahirwe na narayagezeho rimwe narizengera mu kabiri nyine bihita biba ngombwa nyine ko bidakomeza byari birimo biragenda se basi wabonaga amanota meza byabaga bimeze bite ya ntago navuga ko amanota meza nayabonaga kubera ko ishuri nahoraga ndisiba buri munsi nahoraga urisiba buri munsi ishuri ni iki cyatuma gusiba ishuri ya nyine nk'uko nabibabwiye nabanaga na nyogokuru rimwe na rimwe yaransibyaga ngo mufashe akazi kuragira inka ingurube ya nyine nakuze nyine ndi umuntu wo mu ishyamba none se uretse wenda ishuri mbere nyine indi myaka 12 iyo ngiyo ndabyumva wenda wari ukiri kwa nyogokuru wawe none urazi Kigali utangira akazi ko mu rugo none uretse akazi ko mu rugo nakandi kazi wigeze ukora ya nakandi kazi wapi nakandi kazi wakoze uretse ko mu rugo na kindi kintu sujya wumva ushoboye kubakora ya ikindi nshoboye nyine icyo nasaba abanyarwanda nuko nyine bamfasha nkuko nakuze ndagira ingurube ndagira ingurube n'inka nuko bamfasha nyine nanjye nkaba nagura izanjye ya nyine nanjye ngatangira ubuzima ukagura iki inka zawe ingurube n'inka nyine mbonye ubushobozi bwo kuba nazigura nazigura nyine ariko ngore kumva ushaka kwiyororera ingurube ego undi mwuga nyine nashakaga kwiga kwari ukubaza nyine imbaho zivamo intebe ibitanda urabizi se ya nshaka kubyiga ariko ntago mbizi hari umuntu wo mu muryango wanyu wigeze akora ako kazi ko kubaza ya ni papa wanjye yabikoraga ariko nyine yajyaga akunda nyine kunywa inzoga agasinda papa wawe aracyariho ya papa wanjye aracyariho na mama bose baracyariho none se kuki warezwe na nyogokuru wawe kandi nkanumva ababyeyi bose bafite ya nyine nibwo buzima niko imana nyine yabishatse niko navuga mama na papa barabanaga barabanaga n'ubu baracyabana kare nahoze mbavugisha ariko wowe ntabwo wabanaga nawe wapi ntabwo nabanaga nawe ubwo se se bindi bavuga wenda ngo umwana yananiye ababyeyi yigira i Kigali cyangwa yigira mu zindi nzira buriya ntabwo ari icyo cyabiteye ya ntabwo ari cyo cyabiteye ahubwo ni ubuzima rero mu rugo iwacu mvuka ndi umwana wa kabiri ya rero bagiye batubyara turi inkurikirane rimwe na rimwe nyine bakajya babura n'aho badusiga nyine bagiye guhinga bagiye gushaka nyine icyababeshaho kubera ko mu rugo ni mama wanjye akenshi bakundaga gushaka ibyo kurya uheruka kubonana n'ababyeyi ryari ujya kubasura njya kubasura hashize nk'amezi atatu mvuye amezi atatu uvuye ni ku Kibuye ni ku Kibuye tuye ubundi ku Kibuye ahaganaye ya nyine ni ahantu nyine bita mu murenge wa Murundi sinzi nimba muhazi none se nk'ubu ngubu wenda hari abantu batangiye kubona utu video twawe ababyeyi bawe bari babona aka video kawe urimo uravuga kuri Juno uvuga ko ukunda Juno ya ntago babizi nta nubwo nigeze mbibabwira ariko nyine kera nyine mu bintu nyine byamfashaga niyo natekerezaga Juno nyine natekerezaga n'undi ko tuzahurira i Kigali yego none se utekereza ute nka mama wabonye uri gufata kari aka video uri kwa ngo ukunda Juno kandi azi kuri uwo mukobwa waje Kigali se yakumva ko utangiye kujya mu bintu by'abahungu
yahita avuga ati ndi mushinzi ako nyine nubundi nakundi none se ubwo ngo guwabiretse ukavuva muri byo bintu by'ubushinzi ngo nabireka kubera ko ntago ndi gushinga ngewe eh na bintu by'abahungu njyamo na ibintu by'abasore njyamo uretse kuba nakunda umuntu juno n'umunyarwanda nagari umuntu nyine wo muri ibyo bihugu byakore ndi gukunda cyangwa se ndi kuririra n'umunyarwanda kireko abwo abaye nyine atari umunyarwanda nibwo nareka kumukunda nibwo nuko ngo abanyarwanda bose rabakunda ya nkunda umunyarwanda wese wese hava ko okay joyeuse ni cyo kintu kimushimisha rero nkuko nabibabwiye kubera ko nagiye ndokoka ibubuzima wubi bwa kera nyine nabangeza hondi yangiye igihe cyose muranishije ni cyagushimishije kurusha ibindi kuva wawe ikintu cyagushimishije cyane gihora cyinshimisha nk'iyo ngiye kuri televiziyo kwa kundi nyine baba bari guto bari kuvuga indirimbo ya mbere ni ya kabiri ni ya nyuma rero nshimishwa nuko Juno yabaye uwa mbere hanyuma ikintu cyakubabaje nikiye cyane cyambabaje nuko nagiye gukora akazi ko mu rugo bakanyambura cyo kintu cyambabaje mu buzima Okay, reka tugaruke noneho duhereza agaciro abantu ariko ya kino kiganiro kandi bakaba bari basanzwe bakuzi. Abantu benshi bakubonye kwa Decat. Umuntu bita Decat uramuzi? Ya Decat njya mwumva ariko nago muzi. Decat nago muzi. Umuzi umwumva ute Decat? Njyewe namwumvisha ubwo bambwira ngo yampostinze. Gupostinga uzi cyari cyo? Subwo nakubwira ko nyezi nago nyezi pe nuko nese bakubwira ngo Decat ya gupostinze wumvisha ari nk'umuntu umeze ute ya nyine ba bambwiye barambwiye ngo ni umustar ariko ngene nago muzi Decat Okay nyuma yuko wenda gupostinze se wenda bakakubwira ngo wapostinzwe n'umustar wenda bizatuma Juno akubona wowe wiyumvisha umeze ute muri wowe ya byaranshimishije cyane ebya numvise nishimye nokuri postingwa n'umustar nyine biba ari ibintu birenze biba ari by'agaciro kuri ngewe ese uretse Juno kizigenza na wundi muhanzi kunda mu Rwanda ya nkuko mwahoze mubimbaza rero ndi muhanzi nkunda nuwo bakundana nyine ubu ngubu arwize ndamukunda cyane aririmba neza ya yitwara nyine neza cyane nk'abasore mbamba yitwara nk'abasore namukunda None nsubwo ngo uko bituma umukunda kuko akukundana na Juno. Oya nago namukunda kuko akakundana na Juno. Na umukunda gute se nabimukundira gute kandi nanjye Juno mukunda. Nuko ngo ahubwo nicyo kintu kikwabaza. Ibyo ngibyo iyo mbitekerejeho birambabaza. Ari ndimbo yese wabuze. Asuna. Indirimbo ziwe ndaziza ariko ntabwo ziri kunza mu mutwe cyane. Ntabwo ziri kukuza mu mutwe cyane. Okay, none se Joye, muri kano kanya wenda uramutse uhuye na Juno, ni nk'icyo kintu wamubwira. Ya kintu nabanza kumubwira nk'uko nabibabwiye, nabanza nkamubwira ati ndagukunda cyane. Ariko mbere nyine yuko ngukunda nyeneye kumfasha nkagera aho ugeze. Uramukunda cyane ariko urifuza ko yagufasha. Kandi ukaba ufite harya ngo umushinga ushaka gukora umeze ute? Umushinga w'ubworozi. Ubworozi bw'iki? Ubworozi bw'ingurube. Ya nyine ni inka kubera iri hejuru cyane nyine mbonye ubushobozi bwo kumva. Ariko wowe wifuza ingurube kuko nyine muri kano kanya. Ingurube nyine ziroroka cyane ariko nyine nk'iki. Nese kuki ushaka kujya mu bworozi bw'ingurube? Urumva ushaka kusubira kwisubira iwanyu mu cyaro ukajya korora ingurube ibyina bakabivamo? Ya nyine mu cyaro nahaba no mu mujyi nk'ahaba. Nkuko nabibabwiye mfite imana yo gukina komedi ako ntabwo nakina komedi mba mu cyaro ariko si witekereje wumva bishoboka ko wazasubira kuba iwanyu mu cyaro ya birashoboka nazasubirayo nyine uba wakigira mu cyaro nk'umuntu aguhitishe mati ngiye kukubakira inzu wowe Joyeuse nyikubakira i Kigali cyangwa nyikubakira iwanyu ku Kibuye wahitamo he nahitamo iwacu ku Kibuye yego Nuko anguriye naho i Kigali kubera ubuzima nago ruko hakunze. Na nyine nago wakanga aho naha nyine i Kigali sinahanga kubera ko ni mu Rwanda. Ndahakunda hose ariko nyine ngiye umuntu amitishijemo nahitamo.
ase buri abantu bibanye ku kiwe baguhamagaye suba umva bavuga gufata nk'umuntu wakize ufite amafaranga kuri Kigali so amenetse deso bakamamagara ngo ngese ngo hatwereje fata ngo hatwereje ngamafaranga bakamfata nyine nk'umuntu urenzo kandi nago urenze namuni wanyu mu cyaro uraguhamaganga kugira ngo yakubonye ahantu Ya na abantu biwacu bose nyine nabakene na muntu wambona na muntu washa gukoresha izo nyine izo mbuga Ese bagamagara yaboherereza Nyine yo nyafite ndayoherereza ariko iyo nafite nago nyoherereza Ubagira ngo icyo gako nafite Mbobwiye ko namfite rimwe na rimwe nkabana nkabasa soso umuhungu mwakunanaga kera mu cyaro musoso Ewe na muhungu twigeze gukundana. Suzu muhungu basi wagukati wakati yo. Ya no muhungu witwa Ishimwe. Umuhungu twajyaga tujyana kuragira inka. Ndamwibuka Ishimwe wenda gushuje nimba uri kundeba. Nawe ndakeka ari na Kigali. Waramukatiye? Ya naramukatiye. Byagenze bite se kugira ngo umukatire? Ah, turi kwisha nyina hantu mishogora rata. Ah, uri kwisha hantu? Twa turi kwisha mu bishogora nyina. Ayi haranturira nyine bituma mu. Omuje ko. Zera omuje ko nagusuriye. Ase ko nkaye muri kwisha cyo bone mujya kwisha mu bishogora. Nyine icyo gihe nyine twaturi iwabo n'abandi bana benshi mpita mukina saye nyine turi gukina twa nyine twajyagayo nyine tugakina saye nyine tugiye kwisha duhurirayo nyine ahantu hamwe muri babiri mwenyine we nawe ahubwo twaye turyamye mu bishoboka muri babiri twabyoroshe ya nyine ahita nsurira nyine bituma hari nkasanga yesu icyo gihe mwiyorosa ibyo bishogoye hari nka saa moya ako je swigeza gukina iby'abana hapi yego uretse nyine uko gukina saa na bindi hari nka saa moya z'ijoro nashye usibye ko twajyaga tuturagira inka tukanageza saa mbiri z'ijoro uri kumwe na Ishimwe n'abandi bana benshi murangije muni yorosa ibishogori aragusubira Ibyo nyine ni ugukina nyine bisanzwe ndumva nyine mfite imyaka 11 icyo gihe 11 mwiyorosa ibishogore aragusurira nese ubwo ikintu wamujije ni ukugusurira ewe ubuse jonove jonove mwebwe uko mumubona mubona yasura ubuse ntabwo ujya usura njyewe nsura iyo biri ngombwa ni ukuvuga ngo mu bintu ugendera ku muntu mwakundana ni umuntu utajya usura ya ntiyabura gusura ariko nyine nta nyine nta muntu uba kuri iyi si utasura mbese uretse Ishimwe ninde wundi wakati nta wundi muntu wakati wapi nta wundi se wigeze ashaka kugutereta ashaka kuguteranya na Ishimwe kera urumva Ishimwe mu gikundana nyine akubwa ati shere tujye kuragira kandi Ishimwe urugiye ajya agakunda kuza kuguca nyine ngo mujye kuragira buri gihe ahubwo ni njyewe wamucagaho kubera ko nyine ahantu twazamukaga ariho nyine nanyuzaga inka nkamucaho nyine agahita asohora inka ariko nyine niwe wabanzaga kuza kundeba akaza kura nyine nimba nakarabye mu maso ngo tugende Ishimwe se yari mwiza se kurusha Jona ntabwo navuga ubungubu ntabwo navuga ko Ishimwe yari mwiza kurusha Jona aso nta muntu Kigali nta wundi muntu Kigali agerageza kugutereta barahari ariko nyine mbifatamo kari abateshamutwe yego uheruka gukatira ninde nta numwe kigana numwe urakatira ubu Kigali waguteta wahita umwemera oya nyine ntawe nta numwe nkatira nta numwe nemera bose uri nyine urabatendeka oya nyine buriya umuntu kugira ngo mukundane arabanza akagusaba nimero kugira ngo muzakundane ariko njyewe yayinsabye nyine ngiye kuvuga ku byanjye yayinsabye muvuga ko nzabitekerezaho kugira ngo nyimuke na nimero abanza ukabitekerezaho Ibaze ukuntu uba uri kuzamuka muri karitsiye uri kugenda kuri ya mataya uri kugenda neza umodaringa nk'umumodosi uri kugenda nk'umumodosi niwe bagutumye ku muhanda kugira ngo nyine abahungu nyine bo muri karitsiye nyine ahubwo buriya uzi ikintu nihaye nsigaye ngenda nafunda isura isura nyine yanjye imeze nk'uko ubona nyine ukuntu isa none iba yahindutse umukara burundu wayifunze gute se mba nyine mba mba narakaye cyane nyine somunye ku kuntu wayifunze uri kugenda
ubu ngubu ntago byashoboka kuya ko ndishimye eh neso kucyo bikora nyine nyine no kugyango atagira umusoro mvugisha cyangwa undi wese bari bamaje kuba benshi yabaye bari benshi pe bari benshi neso ubona ari nk'icyo kintu cyabakururaga kugyango babe benshi ya nago mbizi wabona nyina ruko nagendaga mbasekera ngenda nzikanye kandi shobora kuseka neza icyo kintu wagumye kukivuga nanye nakibonye eh nzikanye neza Yeso ugurumva guseka kwa nibyo byatumaga abantu birwa kwa kama nimero. Buriya iyo ugenda usekera abantu bituma nyine bakumenyera. Bumva kuri umuntu uraho ngaho bashobora kuba bakunana byapfeke pe. Bigatuma nyine bakumenyera cyane kandi burangiye nyine nubwo ndi umukene. Ntago wamenyera uko ushaka. Rero ugurumva rero bizatuma utinda kujya mu rukundo kwa nayo ku bintu byo kwifunga. Ego na natinda kurujyamo gute umuntu ukunda uramwubaha kamusekera n'uso juno duhuye urumva nareka kumusekera n'uso urumva namusuzugura ngo zongera gusekera abahungu ariko kandi mwabona gusabye guseka kuri kamera kanya ubu juno niwe muntu wenyine uzongera gusekera cyane ewe ngabasi mufata ifate nk'umuntu uri kwandika karetru kandi kirije no umuntu ifate nk'umuntu uri kukamwandikira muri kano kanya tanyire ngo ngiyewe kera sojye gandikira udupapuro se Eric wa undi wakati ako namwe rwose muraseta nta twandika gute se ntazi kwandika nako uzi kwandika nabyo uzi gusoma se nasubwa wabutazi kwandika ukamenya gusoma byose nta kimuzi nta kimwe nzi ariko nyine Kigali yaranyigishije yangiye ndamenya duke duke ariko uzi icyongereza ya na cyongereza nzi nko nyine numva se vugisha ngo okay okay nyine ni ibintu bisanzwe cyo abantu ngamagamba ngaho uzi mu cyongereza ya so navuga karanga atatu ayahe ayi rafi so much aza kuri vuga kongorera vuga ngo ki I love you so much eh ni rere indi irindi Wota amaz Wota ah irindi irindi ni rihera irindi ni igonge it's okay it's okay okay ugira juno ti juno ugira juno ngo ndagukunda mu cyongereza suna nsa I love you so much bisobanuye iki bisobanuye ndagukunda cyane eh ngabibwira yo juno juno I love you so much it's okay okay. Okay, Joyce, ndakeka abantu ba Big Town bakwishimiye ariko nzongera ngugarure n'ubundi still. Nzongera ngugarure n'ubundi wongera ubaganiriza benshi bajyaga bifuza kukubona kuba utumaze iminsi tubona utu video twawe dutambuka ku mbuga nkoranyambaga sibyo? Ariko muri kano kanje nago nyankunda gutumira umuntu ngo iki kibazo nago kijya gikunda kubura. Uko byagenda kose yo hari abantu babukurikiranye kino kiganiro baragukunda hari na hari warukubonye bwa mbere akwibazaho hari na rusangwa kubona yuko yifuza kumva uri kuvuga sibyo so abo bantu ko ari batatu rero tugiye kubahuriza hamwe mbere na mbere turahera kuri Juno nubwo wabimusabye ariko nubundi rongera ugira ikintu musaba muri kano kanya gira ikintu none uwumva wasa Juno yagufasha kuri wavuze ko ushaka gutangiza ngo umushinga w'ubworozi bw'ingurube kandi ingurube nago zihena ni akugurira hariya bura nk'icyana cy'ingurube kigura ngahe kirahenda cyane buriya kigura ngahe 33 umbe 33 bura kugira ngo ukore nk'umushinga mwiza w'ingurube wumva byagutwara ngahe nyine wawo ndukavuga tugende umukire kabisa ninge muntu worora ingurube nyinshi muri karitse kandi mfite amafaranga umva byagutwara kugira ngo mbe n'umukire mvuga ngo nageze ukore iyi wageze ukora ubworozi bw'ingurube gusa ni nk'ibihumbi 500 500 kugira ngo uwo mushinga wawe ukunde eh nta n'ikindi kintu wazongera kwifuza mu buzima nta kindi nazongera kwifuza uretse nyine gukina ufite aho bikorera se ufite aho bikorera ibyo by'ingurube oya nyine ibyo ngibyo mbivuze naterateranyije kuvamo nyine ibintu byose oya mu rugo nyine dufite isambu nakubaka ibiruka byazo ibi ibiruka ibi babyita ibiruka ibiruka ya nyine nakubaka ubwo nyine nkorora ingurube zanjye mukango ni 500 mu gihe wenda 500 atabonetse amafaranga make watangira aho yabarangahe amafaranga make natangirira aho yaba ari nk'ibihumbi 200 niyo make yanyuma okay
kugira ngo nyubwo nyine mbivuze nko kuyo kugenda nyine nko mu cyaro nyine nkicara ngatuza nyine ngatuza ngo kugira ni 200,000. Okay, ikindi kintu wifuza? Nyine ibyo ndifuza ko nyine Juno yamfasha ndetse n'abandi banyarwanda bose muri muri agira ikintu usaba Juno ku giti cyako mwihaye kwa Juno ku giti cye gira ikintu musaba. Yaba hari wa musaba urukundo wa musaba ufasha runaka wagira iki fata umwanya ugiye ikintu musaba aka ka video niwe gakorewe azagafata akarebe hereza ubutumwa Juno kizigenza ya Juno nago nagusaba urukundo kuba ko ndabizi kuko ndabafana bakurusha uko wikunda rero muri rusange rero ndagira ngo ngiyewe umfashe kubera ko ngende Joyeuse ndihariye ndagukunda cyane ya rero ndagira ngo mfashe ube nyine wangeza ngo ku kintu runaka ya nyine ngo kuba wamfasha mu mushinga wanjye mfite ubworozi bw'ingurube cyangwa se nyine ukaba wanzamura nyine nanjye nkajya gukina filime nk'abandi bose cyangwa se comedy ya ndumva ari ibyo nagusaba cyangwa se wenda nyine kamaka mini bare nyine nkajya kwiga gusoma no kwandika ya nibyo ngibyo nagusaba. Okay, ngagira ikintu saba abakunzi ba Juno ya ikintu nabasaba nyine nuko nyine mu gihe Juno nyine atahabonetse atabonekeye mu gihe ya nyine nuko bamfasha nyine ibyo nari musabye ya nyine nanjye nyine agenda nanjye nyine nkaba mvuye mu kazi ko mu rugo agenda nyine nkaja kwikorera nyine ngake ngagira ikintu saba abakunzi ba Big Town TV bakurikiranye kino kiganiro cyawe hari wakubonye ari ugambira kubonye hari warusanga kubona nagira ikintu musaba ya reka mbanje rero mbashimire mwebwe mwankoresheje kino kiganiro ya ndabashimiye kandi Imana ibahe umugisha kandi ndabakunda rero umuntu warusanzwe nkurikirana nawe ndamushimiye unkurikirana koko nyine abaye ari umuntu nyine uramutse abaye ankunda cyane ikamubwiye ko nawe mukunda ndetse n'abambonye bwa mbere nagira ngo mbabwire bose ko mbakunda nkunda abanyarwanda cyane ndabakunda kushuko nikunda akegira akajambo kanyuma k'urukundo ka kandi gacengera muri Juno gatatu no umuntu ashobora kuba nkunda byanyabyo ukamubwira ko kajambo ya Juno ndagukunda cyane buriya nana gupfira mwe na kabizo basi tuhite dusoreza nga ku kabizo kagiye kujya kuri Juno n'utakamuha ntabwo umukunda ntabwo rega urukundo ari ukubizura urukundo nyine ni ibintu subwo navuga ko ari iki hati urukundo rwa n'urukijijwe urukundo rwanjye n'ukijijwe ntabwo ari ibyo muzabikora mwarabanye si byo urakoze cyane thank you so much namwe mwakoze mwakoze abakunzi ba Big Town TV hari benshi bajyaga abona uyu mukobwa akagira ibyo bamwibazaho ndakeka mwabashe kwa mwasobanukirwa mwumvishe urugendo rwe rw'ubuzima mwumvishe aho yaturutse ndetse kandi mwumvishe ko afite n'umushinga w'ubworozi bw'ingurube arifuza kuba yakora ubworozi bw'ingurube ariko mbere yo kwenda dusoza ndumva wanatangana nimero za telefone ku muntu ifuza kuba yagufasha muri ubwo bworozi bwawe bw'ingurube cyangwa kwindi support runaka ya nimero yanjye ni 079 10 27 8 3 7 ya nizo ngizo urakoze cyane bakunzi ba Big Town TV Unistream Jesus reka bashimire mwakomeje kwa natwe kandi bifurize gukomeza kugubwa neza muri mwese ya murakoze cyane.